Avugira Imana, mufite ubwoba, ntimushaka kuvugira Imana. Bamwe bari gushaka ngo baharane kwemerwa n'abashumba. Ntago ni njyewe tuvugana, ntago umuntu ari kwemerwa n'abashumba. No, oya, narahamagawe. Ariko aya amasaha ndavuga, idatati, aya masaha tuvugana, mpagaze aha ngaha, ndi imbere y'Imana ihoraho, ntanguruye mbwira itorero rya Nyarugenge nibafata ibihe basenge, guhera kuri korari ntoya kugeza kuri korari nkuru ya Nyarugenge, nibafata ibihe basenge, kuko hari amagare amanutse muri Nyarugenge menshi cyane. Ntibasenge, ni ukuri. Narivuze, itorero rya Nyarugenge rya ADEPR nibafata ibihe basenge, kuko hari akaga kaje muri Nyarugenge mo imbere, mu itorero mo imbere, ndetse mu kidiyakoni. Yo Yesu! Icyo bari kumbwira. Tora wana. Denela. Sheda. Tiwini gedepefo, Mana yambwiye ngo ngirambiwe abarozi bari mu kidiyakoni. Abarozi bari mu kidiyakoni muri ADEPR, Imana irabarambiwe. Imana ntibara. Ni winesitasi barambwiye ngo igeze mu kidiyakoni, mu badiyakoni bo muri ADEPR, irambiwe uburozi bwabo, irambiwe ubusambanyi bwabo. Muzanyubakira nzuki? Ari abadiyakoni. Ari abadiyakoni. Mana. Ugategura ifunguro uri umurozi. Yo. Ngo umwaka w'indebe, yego. Iravuga ngo iki? Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo urabikora ngakwihorera, ukimyombanywa nawe, ariko umunsi umwe nzabishyira imbere y'amaso byose uko bigira uti bikurikirana. Biravuga ngo ibiganza byanyu byuzuye amaraso, ndetse niyo masenga amasengesho menshi sinzayumva. Shabuni hara mu cyahafi ari. Shabuni ari mu, shabuni mu cyahafi ari umudiyakoni yaroze umuririmbyi arapfa. Hari umudiyakoni bari ku ifunguro. Imana izaza, ntabwo izaceceka. Izaza, ntabwo izaceceka. Imana irababaye. Yesu we, Yesu we! Bakabije gutuma umurimo w'Imana, ariko ahangaha ndahana ibyahereye, ndahana ibyareye mahembo bashumba binde ndende bata bari gushaka intamu, bashaka amaturo ku ngufu. Imana irababaye, birababaje. Birababaje, ni ukuri. Ibya ADEPR yaziraga yabiziruye. Twatangiye kubwiriza ko gutanga amakesi ari icyaha, ubu mwarabiziriwe. Kudefiriza ni icyaha, mwarabiziriwe. Ambara amapataro, mwarabiziriwe. Bageze ku rwego rwo kuvuga ngo abagore b'abapasiteri muri ADEPR, ibyo mwazaga mwarabiziriwe. Imana yababaye cyane, ibyo mwaziraga Ziruye. mwarabiziruye. Inzoga ziri kunywebwa n'abandi, si abarokora, si abahanuzi, si abavugabutumwa. Imana yababaye cyane, Imana yababaye. Yo. Imana ifite agahinda. Niza ntajya izaceceka. Urasiga umugore wawe ujya ngo ujye mu kazi, ujye mu busambanyi. Imana yababaye, izaza, ntabwo izagira ute, ntago izigera iceceka, no. Ceceka we. Nshuti z'Imana, Imana yamyenga amasengesho yanyu yabaye ikizira imbere y'Imana, ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Nshuti z'Imana, nimukizwe ku gatoya no ku kanini. Ubwo nibwo butumwa Imana yantumye ngo nze mbagezeho. Urakoze cyane. Hanyuma urakoze cyane, mwana w'Imana. Hanyuma nk'umuntu yifuza ko mwazasengana, yifuza kukugisha inama, yifuza kuba hari ibihe bamufashamo by'amasengesho, yakubona kuri murongo wa telefone? Nomero yanjye ni 078 90 73 79. 078 90 73 79. Yego, wadusengera tusoza. Mana Data twese uri mu ijuru, Uwera wa Isirayeli, Imana ifite imbaraga, senze cyane ngwinginga ngwendahenda. Mana, gabanya umubare warimbuka, wongere umubare w'abakizwa, kuko tugeze mu minsi mibi igoye, iminsi iruhije, iminsi y'akarindagiso. Tugeze, Mwami Imana, aho rukomeye. Dusengeye ubwoko bwawe, abahanuzi, abavugabutumwa, abashumba, pasiteri, dusengeye abadiyakoni, dusengeye abaririmbyi, dusengeye abakristo muri rusange, abo mu gihugu cyacu hirya no hino. Tabara, ineza yawe n'urukundo rwawe. Dusengeye abari kwa muganga, dusengeye mu mazu ya gereza, dusengeye inshuti, dusengeye abadamu batwite. Uwera wa Isirayeli, Imana ifite imbaraga yaguhamagaye. Uwera wa Isirayeli, ubwoko bwawe burahumye, ariko nta wundi wabahumura atari wowe. Mu izina rya Yesu, duhamagaye ineza y'Imana, duhamagara operasiyo y'Imana. Reka ikirere cyeyuke, reka ijuru rifunguke. Uwera wa Isirayeli, aba bose babohoke, ineza yawe n'urukundo rwawe bimanuka bigaza. De la loli fole dalo siri draine kide bonostans. Urakoze Jehova. Lebo. Nenoti kostive drone kide drone. Mana, nyemera ubutumwa butanga umusaruro kuri mwe buri wese kandi urushaho kubahindura. Urakoze Nyiringabo, mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma urakoze, ibiganiro byacu nakagaruka. Ca wowe utarakora subscribe, uyikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu uko bikurikirana 5 kuri 5. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao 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 ciao.